Bakunzi bacu mwiriwe, uyu ni umwanya w'ikinamico gororoka. Kabuto, abuzi mpamvu hano kuri polisi. Afande, kubona umutagatifu nka Kabuto ndi hano muri gereza nuko ikosubira natangaje pe. Njye Kabuto ndarenga nta kibazo namba naba mfite cyanze nanga muri polisi. Kubona Kabuto yamba amapingu ariko nayo afande ibaze icyo kibazo mu byukuri. Wowe urashinjwa gutera inda. Umva wenda umubore kubanza wenda imbere yanyu afande sibyo ariko narasekeje. Njye n'ubundi umugore wanjye namuteye inda nyine kuko twarasezeranye twarabyaranye dufite n'abuzukuru. Nese we ntabwo umugore wawe umutera inda? Njye ndi kuvuga umukobwa bita Isimbi apana umugore wawe. Isimbi ko n'uvugize ubwoba ariko Isimbi se yarandeze nako Isimbi nta nubwo ngera rwose namuzi pe ntabwo muzi. Umva Isimbi rwose ivyo zane n'ubwambe ngiye ndyumvishe ntabwo uwo mwana ntabwo ngiye namuzi rwose n'icyo kibazo ubwo mugire gute mundeka rwose nige ndirakire kare reka reka ndarenga njye Kabuto. Urumva umwere wowe? Njye ndi umwere rwose. Urumwere? Njye ndi umwere. Tugiye gukoresha ibizami nidusanga waramuteye inda uzabihanirwa. Alo? Alo? Alo Shedi? Alo Shedi wenda wara papa? Na wara. Ngo papa? Shedi na wara. Ngo na ajira gajo na sanzi modoka ya mgonzo. Na wara mbi jizene koko Shedi we. Ngi modoka ya gonze papa wawe? Nite rwose byabayeho kandi nana mituweli agira ubu ari kwivuza bisanzwe sinzi ukuntu rwose sinzi nawe bazaduca. None se Sheri none ayo mafaranga arava hehe kweri? Sheri ni ikibazo rwose ubu ngubu sinzi ukuntu turi bubigenze kandi nano bagomba no kumubaga kandi bari kuduca 50,000. Ibihumbi 50,000 byose? Byose ni ukuri. None se ubu muraza kubigenza gute ngo bamubage yo? Ntabwo mbizi rwose bwanyobeye ahubwo se Sheri ubu koko nta kuntu wamfasha ukikundisha kuri kazuba nibura ukayamwaka ukamubwira ko ugiye kugomboza perimi yawe watsindiye. Oya Sheri ibyo ntabwo nabikora mbabarira reba ahantu ibya mbere byari bingeze ngo none nsubire kwa kazuba. Ayiwe Sheri we none se koko ubu ndabigenza gute urabyenze koko? Sheri ibyo ntabwo nabikora mbabarira rwose reka dushake ukundi tubigenze ariko ibyo gusubira kwa kazuba byo byibagirwa. None se Sheri urareka papa se urareka se koko? Oya none ntabwo namureka apfe ariko urabizi hari ikintu mbonye turakora. Igiti se ubonye ubuse ndabigira nte koko? Mfite tante wanjye nako masenge. Nari naramweretse ifoto yawe aragukunda nyine abona ngo uri umwana mwiza aranakwishimira. Kandi nta kintu njya mubwira ngo anyumvire ubusa reka ahubwo nze kujya kumureba mutekerereze ibibazo ufite kandi abizi araza kudufasha pe ariko ibyo kusubira kwa kazuba byo byibagirwe. Mana we none sushari koko tumwizere. Sheri wizere Imana birakunda ariko soriyo ubuse. Reka ahubwo nshaka uburyo njya kumureba. Sumbi jizene koko papa njye we mana we. Umwana aranzengereje ahantu hose nahibye. Rodia kame mugabo nkunda na n'ubu sahizere nahise naraza kuva mu gitondo. Reka da ntawe uraza nashakishije mu mihanda yose nahebye. Ariko si umwana wanjye ndamenya mushakire he koko ahantu hose ko nashakishije nkaba nahebye. Ni ikibazo namushakishije mu nshuti ze nahebye. Ariko si Rodi noneho bamubwiye nabi bigatuma afata umwanzuro wo kugenda guhunze. Mugabo mwiza urabizi ko iryo kosa narikora akazakumira bahu. Reka ahubwo tuye twagana mu buyobozi twagezeho icyo kibazo twumve icyo watumarira. Giriwe neza rwose muraho umurenge wa Gikundiro. Ndashaka kubanza kubashimira ku bwitabire bwanyu. Ngira ngo nk'uko hirana yababwiye rero uyu munsi abantu baje hano
harimo abantu baje gufata ifu hari abaje gufata ibiribwa ndetse hari n'abaje gufata amafaranga y'ishuri by'abana babo bakomeza amashuri rwose banyagikundiro ndagira ngo mbamenyeshe ko uyu munsi mirongo itanu ibyo byose mbabwiye ngira ngo murabona ko uyu munsi naje njyenyine madamu ntabwo yabashije kuboneka ubushize nari nababwiye ko tuzongera guhura turi kumwe na Adam Snorani ari nawe muterankunga mukuru w'uyu mushinga niwe uduhagarariye yageze inaha rero mu rwanda ku mugoroba w'ijoro ryakeye ariko ahita asubira nawe na madamu bajya kubashakira ibindi bikoresho kuko twabonaga ko ibyo dufite hano bidahagije rwose muzi uburyo bwatumereye nabi rwose twihuse rero ndagira ngo ducunguze uburyo umwete ansabe hirana aze hanafashe gusoma amazina yanyu tubagezeho ibyo mwagenewe kandi tubikore neza ku murongo mwa banyagikundiro mwe rwose nk'uko nagumye mbashimira munyemerere na hano muyitwaremo neza tubikore neza arakoze cyane umuyobozi wacu hasi undi mwamumera amashyira mu by'ukuri uyu muyobozi arakoze yatugereye kure urabona ko yabashije kutuzanira byinshi hari ahantu turi kuva kandi hari n'aho turi kugera si byo se niyo mpamvu rero ngira ngo dushake ukuntu duhamagara aba bantu ku murongo murakoze ngende twanahera ninjye uhagarariye urubyiruko rwo muri uyu murenge none se muyobozi ko mwatubwiye ko mugiye kuduha ifu n'ibiribwa n'amafaranga y'ishuri nkatwe abanyeshuri amafaranga mugiye kuduha tuzayishyura cyangwa murayaduhera ubuntu murakoze arakoze rwose nahera abajije neza najya ngo mumushimire mu mpamashyi abazi ikibazo cyose ngiye kugenda nabyaye neza rwose ndakeka ikibazo abajije n'undi wese yakibazo ariko ndagira ngo mbamare impungenge nk'uko twababwiye aya mafaranga ndetse n'ibindi bikorwa tubagezaho ni iby'umuterankunga kandi w'umukorerabushake rero ndagira ngo mbamare impungenge nta na kimwe muzishyura ni ibintu tubahereye ubuntu bidafite n'ingaruka icyo tubasaba rero yaba n'abana banyu bari baracikishije amashuri mubegere mubagarure turi kumwe namwe tugiye gukora ayiwe ubu se noneho tante ndamusangayo ariko none imana imfashe musange kuko nafashije umukunzi wanjye nshya ntacyo naba maze kabisa ubu ni nawe agomba guhita mbonera nyine akabona ko ndi umuntu w'umugabo ariko gusubira kwa kazuba byo wapi pe sinabikora karibu muraho muraho ushaganza amakuru yanyu amakuru ni meza yawe ushaganza natwe tumeze neza none se tante arahari ko mushaka uvuze ngo nde nako masenge nyine namushakaga hari ishu ya danje mfite nkeneye kamfashamo ariko kuko abana b'ubu mwabaye mute ntagiye mugerageza kubahiriza ururimi rwacu uri umunyarwanda cyangwa ntabwo uri umunyarwanda nyine masenge namushakaga mfite ikibazo gikomeye cyane nshaka mfasha niyo mpamvu narinje kumureba sinzi niba yaba ahari ikibazo ufite ngo ni ikibazo giteye gitese nyine hari ifoto nigeze kumwereka y'umukobwa dukundana uwo mukobwa amwita nadi ariko noneho yagize ibyago pe se yakoze impanuka niyo mpamvu narinje kureba masenge yari yabimbwira nsaba ko nagira icyo mufasha ubwo nyine mu bushobozi bwanjye ndakibura ko ayo masenge ajya amfasha cyane niyo mpamvu narinje kumureba ngo ndebe ko yamfasha bivuze ngo wakomeretse niwe ugiye kubasaba ubukwe niwe ugiye kubasaba ubukwe databukwe wanjye bamwita Mayira Silvestre ngo bamwita de Mayira Silvestre subiramo n'undi none se waba umuzi ko numva uri kunsubirishamo cyane uvuze ngo bamwita nde bamwita Mayira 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 wa musinzi ka gasaza ka gasinzi mwaba muziranye se ceceka geza turaziranye ndamuzi hanyuma se uriya niwe ugiye kubasa ubukwe
nukuri mfasha tumufashe pe mfasha tumufashe yakoze impanuka ubameze n'abari mu rugo ugiye kubasoba ubukwe niwe ni ubyara umukobwa mukundana nkundana n'umukobwa we umva rero shaganza nubwo nyogosenge ataraha numvaga ngiye kugufasha rwose nkagufasha ku kibazo cyawe ariko niba uriya musaza amahera nzi n'ukuntu yampemukiye niba ari we wakoze agisida ntacyo nkigufashije ase mana ubuse none ubuse ndabigira ubuse ndajya kwa kazuba ariko none ikigeragezo ariko akumiro nta mubi noneho ibyaraye bibaye byantangaje nubwo turi muri gereza niki se ku murenge wari wafashwe n'ibiki oya ntacyabaye mana uretse inzara taki hari ibindi bikaze se mana ariko uratinyuka ugafata igikuta kiri muri gereza ukacyita televiziyo ariko se mana uri wasaze cyangwa uri usinzi ibintu wari wafashwe nabyo kabisa none se niba uri kubihakana ibyo bise biri mu mutwe wabitewe n'iki ni umupira w'amaguru wakinishaga umutwe se none se ni tatuwaje basi mbimenye uya wenda iby'izo televiziyo uri kuvuga n'uwo bobo ushobora ahubwo we kuba wasinze sibyo ariko ahubwo ibyo bijyanye n'ibyo bisebe nge ni nabyo nshaka kukubaza mana urabyuka ukampondagura mana wallahi turivurunga si seriye turaserera mana ahubwo urambwira icyo nabaye ariko se murenge urakomeje koko nta muntu tubanamo hano mana mwiriwe mwiregate kudusiye ni amahoro amahoro nayo ndamagiwe abakigate Naira, Naira, vai lá. Caramba, papá. Não, eu vou entender, mãe. Na linha de arroz, você é um homem que chega, você acha que é um homem que vai entender, não é uma coisa. Acho que é um homem que vai entender, não é uma coisa. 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 Ernest, não é uma coisa. Ernest. Skoi tusigaye tujya muri weekend ngumva neza neza ngiye ngo gusara burundu kubera kutakubona biko kamukame imana irankunda kabisa imana kuba yarandemye yarangiza ikangira kireya munyana atawe noneho yarangiza ikama amafaranga ikamenda yo kuyarya kagerekaho na munyana inyange barusha kwera umuto muraha sasa rero ariko sheri tuvuge tubisubire uvuze amafaranga uranyibutse si ko papa Nadia ubu ngubu arwaye ari mu bitaro ararwaye se ararwaye pe ahubwo dupange uburyo dushobora kuzajya kumusura ako kantu twaza musura nka ryari se oya sheri tubanze twige ibyo kupanga kumusura tuba tubipanga nyuma turabitegura Manuel yes afan kwa muganga uvanyeyo makuru ki ku bizami bakoreye isimbi aratwite cyangwa afande urebye numve nk'ikivugwa korandore nk'igikora